banyarwanda banyarwandakazi aho mututse hose hirya no hino ku isi mu kinyarwanda bavuga ngo mugire amahoro. Twifuje kuza hano uyu munsi ngo tuganire namwe. Hashize iminsi tubona urukundo cyane kuri iyi YouTube channel. Mbanje kubashimira abantu bashyashya nkeka ko bagera barenga 150. Abantu baravuze ngo ni njyewe waruzanye urukundo. Wazanye urukundo. Navugisha ukuri rero, mutubwire icyo mutekereza. Murumva cha mwakwifuza ko nkorana na Chris hoza ama video yose cyangwa mubona mvuga kuri kwinshi cyane ku buryo byaba byiza ngiye nza wenda rimwe mu kwezi. Kuko mereye nabi ashaka ngo tuzajye dukorana ama video yose kandi ikibazo ngiye ngira ukuri kwinshi abantu banyanga kose. Umva ntabeshye ndacya ko abantu bakwishimiye kukubona ari njye nawe abo bakunda cyane. Bakunda twembi rero niyo mpamvu iyo ndi njyenyine mbatera wenda irungu ntumbaza ariko twa turi babiri haba harimo connection network harimo wifi. Ndabashimiye cyane ku bantu bashyashya, welcome ikaze, nimuze muri benshi twubake umuryango wa YouTube kandi ndizera kuzagaruka kenshi nubwo ugira amasoni menshi kandi utinya kukuri kwawe kuzafatwa nabi. On s'en fout. Ibyo ntabwo ari ibintu ntabwo ari bo babivuze, njyewe niko mbivuze. Iyi YouTube channel njye nkwaye ikaze kuri YouTube channel, uri kubyumva neza? Aha ni iwawe ujye uza wisanga. Urakoze cyane. Okay, urumva ushaka kubaganiriza iki umunsi ku muziki nyarwanda? Seriously, nonese si byo ukunda gukora ama reaction? Nonese ushaka ko tuvuga iki ku muziki nyarwanda? Tukavuga ku njyana, tukavuga no ku bahanzi uko tubibona ndetse n'iterambere ryawo. Nkanjye personnellement wowe uri kuvuga nkanjye kuko abantu bashobora kuvuga ati kuvuga nk'umufana, kuvuga nk'umufana kuko abantu bashobora kuza bakazana hate cyo bita si wambwiye ngo titamfu ndawi ariko ifuko ufasha abantu kumva twebwe hano turabafana urumva dukunda. Ntabwo bangize ariko nta matiku nshaka cyangwa abantu batumwanya muri comments urumva tuba turana n'abafana dufana umuziki kinyarwanda turawukunda tumva buri munsi urumva. Uyu nguyu wawumva niyo ari kurota birenze umunsi. Hari abantu benshi bibaza ati ese kubera iki ukora reaction video, ese ni ukubera iki utarekera gukora reaction video nyuma y'ibitutsi wahawe, ese ni iki kigutera kuyikora, ese utegereje iki, n'ibintu nk'ibyo. Rero dushatse twanabiganiraho dore ko abenshi baje vuba aha babonye iriya reaction video twakoranye ya mbere. Ikintu cyatumye nkunda kumvuga nti reka njye ndeba ama video ndebe uko nyavuga, njye mfite ukuntu nkunda ama histoire, amateka, amashusho yerekana ukuntu ibintu byatangiye, ukuntu ibintu bigeze n'aho bizarangira. Nkunda ikintu cyitwa na film, nkunda film abantu babanye nanjye bazi ko ndara amajonde ba film. Nkunda ibintu biri fake. Nkunda film, nkunda amateka. Rero n'indirimbo na video clip ibivuga story, ibifite amateka biri kura konti. Akenshi. Rero naho ngaho navuze ati reka njye ndebe se bimeze gute, ese ibyo baririmba koko nibyo biba biri gukinwa muri video clip, ese uwo muntu emotion cyangwa se amarangamutima ye aba yerekana koko muri ayo mashusho, ni ibintu ngiye nkunda kureba. None se lyrics zo ntabwo zikurikira ubundi indirimbo, ibi ndirimbo ari uko yanditswe. Yego. Rero abantu benshi bumva indirimbo nimbeshya munyomoze, bumva indirimbo iryoha iririmbwa, urumva? Noneho amashusho ni cya gihe ufite umwanya wo guta. Wo guta? Eh? Wo guta? Ufite igihe. Babe, comment oses-tu? Wo guta? Iyo aba amashusho atari ingenzi, wari umwanya juste wo guta. Video clips ntizaba zibaho. Nyine ni mvuze wo guta igihe nyine ukeneye ibintu bikurangaza se, ariko music ushobora kumva indirimbo utari kureba ama video. Narinjize ngo upinze. Ntabwo napinze video, napinze. Nk'ubu ngubu njyewe ntabwo nibaza ko umuntu azajya kudownloadinga Chris Hoza ari gukora reaction video akajya kumwumva ari gukora ikindi kintu. Ubu se njye ko iyo ndi gukora igare nshiramo seri nkayireba kandi ndi aho wavuze kureba, ufite icyo gihe ni umwanya wo guta. Ariko ubu ari umwanya wo guta, aho icyo gihe uri pose ushaka kureba ikindi kintu, ariko hari abandi baba bari concentre ku kintu ku buryo utabasha kureba ikindi ariko ukabasha kucyumva. Ese kuri kubyumva? Ndi kumva rero icyo ni kuvuga, icyo nshatse kuvuga, iyi ndirimbo ihera deja
mu kwandika aho ndi ndabyumvije rero indirimbo yanditse neza igakorwa neza mu buryo bwa audio igasohoka neza na video clip itera amatsiko voilà ayo matsiko rero nyi ndu umuntu ugira matsiko numva iyo lyrics numva ayo magambo numva na magambo aryoheye amatwi yanjye ahubwo nti ibi bintu ndashaka kubireba mu mashusho none bimeze gute bimeze gute njyewe mashaka kubisangiza n'abantu urumva kandi nkanareba nimba byari bihuye n'ibyo njyewe umukunzi w'uwo muhanzi numvaga nshaka kubona muri iyo video cyangwa se nimba hari akantu atashizemo hari ako yashizemo hari nyinshi mvuga nti kabisa ahangaha yakoze akazi hari n'izindi mpamvu ngane usubu ahangaha koko yashatse kutubwira iki ugasanga indirimbo nyikunze nyumva gusa nkumva sinzongera no kwireba mu buzima ariko njye mba nifuza hakunda iyo video nayivuga neza nayivuga nabi wow akumenya ijwi ryanjye rituma usinzira ni ryiza cyane nyine nka rya rindi numva njye gusa uzi inshuro wayuye muri iyi video kuko ndi kuvuga mu kanya ndakureka kuvuge nanjye ndahita njya mu cyumba nsinzira njye mba numva nshaka kuzamura umuziki nyarwanda ku musanzu wanjye nk'umufana ntabwo njye ndi umuhanzi uhogoza cyangwa se ngo ndushe abandi kuririmba cyangwa iki cyangwa se ntabwo ndi umuntu wababwira ati nimuze mba recording njyewe ububasha bwose ntabwo mfite cyangwa izo mpano zose ntabwo mfite ariko impano mfite niyo kumva umuziki nk'umufana maze ubundi nkavuga nti reka turebe ibyo abahanzi wumva wumva umuziki neza ku buryo wawusobanurira abandi oya ntabwo ushatse kuba ko njye bisobanuye ngo ibyo uvuga ku muziki ubuvuga ibyo utekereza uko wowe wawufashe buri gihe mba mvugira njyewe mba mvugira igiti cyane bisobanuye ngo hari n'undi afase bishatse kuvuga ngo hari n'undi afase cyangwa se njyewe ushobora kubyumva uko utabyumvise kandi ni byiza cyane kandi ukabyakira cyane rwose ara tujye ugiye kutubwira indirimbo eshatu wakoze mbi imbi nta nubwo mba ntizibuka ugishe ukuri cyangwa se utakoze kuko aba cyangwa se uvuga izo utakoze kuko abahanzi bari terimani ukavuga uti iyi ndirimbo za metenansi mempa uri umufana w'umuziki nyarwanda yego urumva donc forcement wahuye n'ibyo bintu ibyo ni umuntu nabyo buri gihe ariko nyinshi kuko njye ntakunda guca amazi mba nzi ibyo yabataye muri izo video clips muri izo audio mba nzi ko ubuzima ni uko ubuzima ntabwo ibyo ukoze mba nzi ko bazikoreye nyine ntabwo njye nishimira kuza ngo ngukoreye ngo ugikorwa cyane niyo mpamvu inyinshi ntazo nakoze kuko nabonye niyo mpamvu twatangiye tuvuga ngo vuga tona vi atwa ntabwo ari yo opinion ya buri muntu yego ndabizi sibyo uko ubona ibintu ntabwo bivuze ko ari forcement bibi ku wundi muntu ahubwo ni kukubwira ngo vugisha ukuri kw'ibintu donc la personne ntabwo yakagombye kuba mu muziki cyangwa se adindiza umuziki nyarwanda bamutahigiye icyo gihe urabo ubaye umuntu uri imana urabo ukiranutse icyo ni ikibazo cyiza ariko kiragoranye utigute sibyo hari igihe umuhanzi akora indirimbo ukayikunda na clip yasohoka akakwemeza urumva ariko ejo agakora nyine ntabwo nshobora kugaya indirimbo imwe urumva tuvuge ejo bundi hari indirimbo narebye ya The Ben na Bushali urumva audio yarasohotse ndavuga nti clip ndategereje urumva audio na video byose maze kubireba bishize ku meza nararebye ndavuga nti ntabwo indirimbo yanyuze urumva nsanga hari umuntu no muri comments wambwiye n'ikindi kintu uti indirimbo njye numvaga ari iy'urukundo haza kuzamo ibintu biri romantic nasanze ari ibintu biri gangster urumva ni ikintu nanone ntari nabonye rero n'abantu banafasha kubona ibintu urwo ni urugero rw'indirimbo ugasanga kuri audio mu ntangiriro wumva wifitiye amatsiko kuko n'umuhanzi afite reputation nziza n'umuhanzi wakoze ibintu biryoshye urumva wagera kuri video ukavuga uti si n'ibiti hajemo indimi ntazi nta nubwo na featuring icyo reka tuvuge ko ari ikintu kibaho suba hari umuntu nzi udindiza umuziki nyarwanda merci mu kubite hasi hari umuntu ngo witwa ngo nimba ari sani umva she's pasiporo yawe wayitwitse
umva no she is a lady, she's a queen like me, no umuntu nuba abagore bose gitsina gore mu muziki, respect, ni courage ikomeye kuko mu muziki abagore baracyari bake kandi baracyari cyangwa se baracyitinya kurusha abagabo kuko hari imirimo abagabo wagira ngo nibo bayoboye rero abagore bose bategarugoriya all my ladies mu muziki nyarwanda bakora ingofero icyo ngicyo ni ikintu nshizaho ngaho ntabwo ndi kotisha agaciro guhera kuri ba Marina guhera kuri ba Kwinsha guhera ku ba kera batumenyesheje umuziki ba Chanel ba Jojo respect kuri abo bantu n'abo bantu batinyuye n'abandi urumva ariko reka sa ni koko ese afite amafaranga ariko akabura impano cyangwa se afite impano me ntabwo arayihinga neza ngo yinonosore amenye ikiririmba n'ikitaririmba no hari indirimbo ejo bundi yasohoye yitwa Rihanna babe c'est compliqué c'est compliqué narayirebye ndarira kandi amarira atarayibyishimo ay'agahinda abakunzi basani mambwira ikintu yego ari baba fite asha irareka aho ni hamwe tugiye gushaka kwa twagiye tugiye gutangira ikiganiro ari ikintu twebwe abantu bo muri Afrika tutitaho cyangwa se ngo tugiye agaciro si par exemple la madame afite amafaranga sibyo arafite nimba afite amafaranga cyangwa yakora hari umwana mu Rwanda ufite iyo mpano iri afite ijwi ukaba wavuga uti nyagasani urumva barahari benshi turabazi umwe ukohereza n'igihangano kuko uti mana yanjye noneho wa mudamu aho kugira ngo afate iya mafaranga ngo avuga ati ngiye kuzamura uyu mwana wakishyira imbere kandi ntaho azagera na wa mwana ntaho azagera donc hakabura bombi bakazaguma hanga bose bombi bakazaguma hasi aribyo bisobanuye kwikunda bidafite icyo bikuzanira wowe ubwawe ya nyungu cya gihombo kiva mu kwikunda ni uko za mpano zombi mufite zipfuye ntabwo zizagera wowe ufite amafaranga uriya zikuririmba aho kugira ngo ufashe wa wundi zikuririmba kuzamuka nawe ubyungukiremo de mieux mukoze ukoze ibyawe wirengagije uriya nawe ibyawe ubihejeje hariya kuko forcément usibye nyine babandi bamukunda kugira ngo bamuseke je pense pas ko hari umuntu mukunda kuko mukunda reka nkunganira aho ngaho sanashobora kuba akunda umuziki cyangwa undi muhanzi wese uririmba ariko kumva nti nuguhuha muri mikoro nta kindi kintu kwifuza ngo bahuhamo bizaza urumva ashobora kuba akunda umuziki ariko gukunda umuziki ntabwo bivuze ko ugomba kuririmba hari uburyo bwinshi wakora umuziki bwinshi cyane wa producinga wa directinga washinga ibigo wa managinga wa promotinga wakora ibintu byinshi binakenewe abantu bashonje niba ufitiye amafaranga cyangwa ufitemo igishoro wakora ibintu by'igitangaza twebwe iwacu mu Rwanda hari abana bazi kuririmba hari benshi sauf que ba bandi bandi bari mu muziki uno munsi rero badafite impano ariko bafite amafaranga bakishyura agashyira mikarita akavuga ati foko ngera hari foko atuma wa mwana wakagombye kugira ahantu agera bimunanira icyo kintu kuki ni indwara turwaye ni indwara yo kwikunda kuki duforce ibintu kandi tuzi neza ko atari ibyacu kandi sinabwa no muziki gusa no muzima busanzwe urugero ugiye mu ishuri kuko ababyeyi babigutegetse uri kwishora muri major cyangwa muri etude muri mu bintu wowe utabashije udakunze ariko kubera kugira ngo impamvu runaka ugiye mu kazi uzi neza ko uhajyanywe n'ikimenyane na ruswa n'iki ariko kuko uvuga uti ngo ni akazi uri hari undi muntu wari kugakorana n'urukundo uri kubuza umwanya n'urugero donc ingaruka ni iki nuko ka kazi katazatera imbere n'ugakora agakora atishimye ngo ntikazamwungura kandi nawe nyiri ugukoresha ntacyo bizakugira ugakora kugira ngo wicare muri iyo fauteuil nibyo kugira ngo nyine avuge ati nuko realite nuko ifoko tureka kureba inyungu zacu ukareka kwikunda kandi iyo wikunze
ikibabaje iyo wikunze wowe ubwawe abandi ntibagukunda kuko rwa rukundo waruteze ku bandi urarwiha buri gihe wibona imbere kurusha babandi rero iyo uramutse uvuze uti mfunze umutwe ngomba kugera ngewe nduyu nguyu ngomba gukora iki nawe uruyu nguyu ugomba gukora iki n'uriya n'uyu nguyu agomba gukora iki ukabasha kugabanya impano z'abantu nawe iyawe ukayiha ibintu byose biratera birazamuka ariko kubera ko mukora ibintu bimwe muri abantu igihumbi mukoze ibintu bimwe cyangwa se kuko ubonye Christine akoze YouTube channel nange reka nkorera na mushoze urumva mugeraho ukabura bya bintu bikaba block ukageraho hari umurongo mugeramo ntimube mukibasha gutambuka ariko nimburi yakoze YouTube channel wowe ukavuga uti bon uri ari kuvuga abahanzi muri ubu buryo ngiye je vais faire ça ugahitamo ikindi kintu hari ibintu byinshi muri no si byo gukorwa bitarakorwa hari ibintu byinshi duca amazi kandi dukenera hari nge ndaguru ryo ruto yatwiga mu Rwanda abana bose ibintu bavugaga ninganaga na mu wa mbere secondaire kwiga medicine kwiga biochimie kwiga ubuganga kwiga iki abenshi ndi science afite uno munsi barangije ubuganga kandi barangije iki ariko bamwe n'aba sécurité bahantu runaka kubera ko babuze akazi hahandi kubera ko babandonye urumva iyo sécurité yo bayiga depuis bari kuza bari kuyizamo bayikunze bakayikora kuko iyo yari ifite umwanya uko byumva rero bagiye mu bintu kubera ko babonye mu muntu ukabona umuntu ubikora mari hari yameze neza naho mu mutwe ugahita wumva icyo gihe ariko ukirengagiza impano yawe rero bigatuma utabasha kwidekuvuga ngo umenye uburiwe umenye ibyo ukunda umenye n'ibigukunda kuko ibyo ukunda ntabwo ariko forcément bigukunda antuka umva mwabafana tujye tureka kubeshya abahanzi bacu ngo yeye turagufana ngo ukora ngo kazi ni keza kandi muzi neza ko ahubwo muri kubaseka muri kuba ahubwo tubagira inama nimba afite potential yo gukurura abantu kuri tundi tuzi dukeneye abantu nk'abari turahari twinshi cyane imirimo yirahari ni nkaho uniko kwa kundwa na nyina abahanzi b'inaha ngaha bo aragenda akaririmba arimba indirimbo ebyiri afite success nziza cyane ugahita umubura yarashaka igishoro cyo gukora iki ibyo akunda cyangwa avuga ati inspiration ndayifite kujya mu nkora indirimbo imwe ebyiri eshatu enye eshanu ariko après ntabwo nziforsa ngo nkore indirimbo itakara muri pubere kugira ngo ngomeze nitwe ko ndi umuhanzi indirimbo itarimo inspiration be urayumva ukumva nta ubundi kuba umuhanzi nari hano ubwe yakanze pause none kuki mwebwe mudakanda pause yo mwumva ko byanze ubundi kuba umuhanzi no kugira kuba umuhanzi guhangana impano iyo mpano rero ntabwo ari umwuga ntabwo ari ibya buri muntu ako kanya rero iyo imaze kuba umuhanzi kubera impano ni wa mwana ukwandikira indirimbo ukavuga uti kumva amagambo warakurikira kandi ukumva mu buzima busanzwe wowe amagambo urayumva ariko wowe udashobora kuba wabasha kuyakora uko niko guhanga noneho iyo bimaze kugera iyo mpano rero nta bwiza buri gihe biza ari uko hari ikintu yabonye situation wenda itari nziza akabiririmba fonction y'ikintu yabonye umuntu yabayemo donc iyo success iyo imaze kubaho rero haza babandi bashaka kubigira professionnel akumva agomba kuba umuhanzi niho agenda akavuga ati ndafata ka gace ko ku ndirimbo ya Medi nkakore ku ndirimbo ya The Ben birabyara mu nzamuki noneho yashyiramo amagambo urumva ukumva ari gutuna autour y'akantu kamwe indirimbo ntabwo ifatika n'ijwi ça marche pas donc ariko kubera ko nyine afite carte bancaire iri chargée ashyiramo ari kwishyura agapasa wajya kumva ya ndirimbo iri kuri top 10 wa mwana w'umuhanga waririmbye amateka bigakora ku mutima arebwa n'abamuzi gusa ugasanga bigumye biri underground bigumye biri hasi byegereye abantu bamwe bamuzi gusa ugasanga ya mpani ipfuye ubusa kandi yakagombye kwinspira abantu benshi cyane nta mpani bantu na poshe ibingibi ni abanyamakuru
aba promoter bakagombye gukora akazi kabo neza akagakora kuko hari impamvu kagakora kuko guti Jolie kugira ngo uyu mwana atere imbere namenyekana ntamenyekana ntibindeba nzaba nakoze umurimo wanjye kandi wamenye amakuru wakoze icyo agomba gukora ikintu batazi nuko abantu bose bagenda bamushaka kuko ya promotinze umuntu ku buryo bw'akazi ke ariko nujya kubizanamo amafaranga nta nayo ugira kuko abantu baragutinya wowe ati sinjye kumureba nta amafaranga mfite cyangwa se mfite wenda ntabwo ahagije ariko ushobora kunkorera njye ukankorera ukangeza hariya namara kuhagera ibyo nakwitura ntabwo wazapfa ubibonye ubishyira ariko ara force kuko bo batekereza hafi cyane aguca 200,000 kugira ngo promoting muzika kiwawe ejo mu gitondo ni waba uteye imbere kongo uti narakwishyuye ya neza ntabwo ikibi ntabwo ubukiyizi uguti twarakuraga rero gufashanya kuko umunyamakuru ari kugira ngo kuri atangaze ibikorwa by'umuhanzi umuhanzi nawe akaba hari kugira ngo agiye gushaka ibihangano bizima il faut juste ko bafashanya kuri wese agakora umwuga we kaguhereza ukampereza kuri tukagenda dupasanya ibintu bikagera kuba bigomba kugeraho isi kaba nziza ariko isi ntabwo izaba nziza uvuga ngo umukobwa mwiza ngo runaka ngo kuko ari umukobwa mwiza ejo ufite icyo mukeneye yambaye bayikariso niwe tugiye guhenda ibyo ntako bigeze umuntu ujya kubona ukabona interview ngo umukobwa ngo afite amazi ukabona interview bayi umunyamakuru arafirimye nkaho nta bindi bintu bizima byo kwerekana nkaho ngaho ni wayagira utayagira era amazi se kwa ziyandi tunywa turu donc la réalité abantu bayica ku ruhande bagashaka ibintu bidafite agaciro ngo kugira ngo abantu babirebe ubu ngubu YouTube yabaye toxique ku bantu bari gushyiraho kugira ngo ashaka abone amaviews agashyiraho nk'umwana ejo mu gitondo wa mwana ibya bintu yavuze bitazamukundira kubona umugabo iyo ni indi sujet yavuze ibintu iyo video ntabwo izasibwa ejo mu gitondo ibintu yavuze bizamugaruka ni ingaruka bajye barindira abone umugabo ariko nuko icyo kintu yavuze ni umuco w'iwacu tu no turabica ku ruhande ariko ngiye umukobwa avuze ngo ngiye ndanyara kuri YouTube je désolé ejo nimubona nzamugendera kure ntabwo barya abantu ariko tapa yo kujya kubivuga kuko urumva iyo bivuze umuhungu wakayirebye umukobwa yibwira ko umuhungu yayirebye agatumutwe kumbe umuhungu we yayirebye mu klasa hahandi ahita amushyira muri kagatebo kandi nimba ubikora garderez c'est un secret de la famille ubibike pour toi nyine uzakora surprise umugabo wawe kumba hari ibintu rubanda rutagomba kumenya hari abana bari gupfa bari kwangika bataragera aho bakagombye kugera abo bana muri gushyira hanze ukabona umunyamakuru rwose ntacyo bimubwiye umwana afite 20 ans ukabona umwana afite 20 ans akubise ibintu hanze bizamwafekta imyaka 40 isigaye y'ubuzima bwe azarinda agera 60 ariko ati ariko nazize iki atanirwanda konti ko yagiye kuvuga ubugoryi kuri YouTube cyo ni ibintu rero abantu batakagombye kuniya guca amazi no munsi turi ku isi imeze nabi umwana wese nuri mu cyaro basigaye afite ajya kuri YouTube akareba siki stars kare wa mukobwa wavuze aka kantu wari wa mukobwa wa postinze ifoto ishobora kuba itari nziza me uwo mukobwa akibikora yishimye franchement au moment où elle le fait parce que tout va bien donc elle vit dans le présent sauf que yibagiwe ko ejo arundi munsi ejo rero nihagera yagera hahandi akeneye wa muntu wo ku ruhande akamubwira ati cyangwa akabona wa musore yifuza kuba yamushyira mu rugo akeneye kubaka umusore akavuga ati uri wa wundi nakuzi wowe ugasanga bitumye abakobwa benshi bazaba abaseribateri ubuzima bwabo bwose cyangwa se ugasanga ibintu byinshi birapfuye tu donc hari ibintu bitakagombye kubaho
hari ibintu social media ni nziza j'avoue social media ni nziza hari ibyo tureba nange ibyo bintu yo mbirebye ndaseka sauf que uwo muntu birebaho atanyiteresa tout simplement abataye agaciro imbere yanjye ntacyo namumaza umva ni umuntu mita nkarasa nkavuga ni niyo yazagira amapeti igihumbi naramubonye ari kuvuga ngo agiye gutrekinga imbere ya kamera imbere yanjye urumva mfite isura bye mfite hari uko muzi donc s'il vous plaît bakobwa mwe muri beza mufite ejo hazaza mwebwe mukiri batoya mutekereze ejo ese ejo hawe uhuba gute urumva nyine ni bya bindi nimba ugiye gukora ubwo bugoryi ejo mu gitondo buzakugaruka yumenya ko budahagarikiye aho ngabwo bihagarikiye aho ngabwo ikintu cy'ambere kiri cy'ubuzima bw'umuntu ishusho image twebwe dukinisha ifoto ifoto ishobora kukwangiza ubuzima ugapfa burundu ntuzongere kubaho kuko iyo foto yo urayisiba muri telefone yawe uyisibe mu ya famiye yawe ariko ntabwo uzayisiba kwa Berite no uzayisiba ahandi hose ariko kwa Berti izagumara nubwo Berti igihe azashaka kukwangiza azayisohora rero fais attention ni ukuri kw'Imana nyumvira hantu tugeze twaryo twatangiye kuri channel ya YouTube by'abantu bakora indirimbo numva ufite ikiganiro kibaye kuri chaîne y'ukuntu abantu batabasha gufashanya nk'uko bikwiye kugira ngo buri wese amenye umwuga we umuhanzi akavuga ati nge ndi umuhanzi alors icyo ngomba ni ugutanga ibihangano bizima umucuranzi nawe akavuga ati ndapasa ibihangano bizima atarebye ngo ni indu kizanye hanyuma n'uwumva kumva ibizima atumvishe ngo ni cyane urwo rukundo rero kuko ari rwo dubaze abantu bakagombye kugira ngo ibintu bigere aho aheza twaruciye amazi kandi ntabwo ari mu Rwanda gusa Afrika ho dufite icyo kibazo ntabwo mbabeshya dufite icyo kibazo cy'ikimenyane sauf que malheureusement icyo kimenyane niyo kimaze kutwafekta wa muntu mwaciye amazi ejo mu gitondo akabona uko persa niwe muzasaba kandi nimba utaramuhaye kumusaba bizakugora ndakeka ko nanone kugira ngo tuburangize no kuri icyo kintu cy'umuziki kuko ndi kumva turi kujya no mu bizindi suje nimba koko uri umunyamuziki ukagukunda umuziki ukaba wumva ko ari ikintu ukunze waba uri uririmba waba uri uproducinga waba uri ukora ibiki byose mushimese y'umuziki relationship yawe n'umuziki igiba ari iy'ukuri urugero abo bantu basohora ibintu uzi neza ko ari ibintu biri puberi koko wabaye ukuri kuri uwo muziki iyo relationship yawe n'umuziki wayihaye agaciro ugasohora ibintu koko bifatika nimba ari wowe uri kurikodinga uwo muhanzi uzi neza ko icyo ari gukora ari koko ariko wowe urareba mu mufuka tu ntabwo nyine ni yo choice uri kugira ariko sinzi nimba niyo nzu yawe y'umuziki uri buri kwiyubakira izina cyangwa uri kwisenyera izina kandi se nawe wumve ko nawe ufite uruhare muri uwo mwana utari kuzamuka kuko amafaranga yari kuzamura uwo mwana ari kukuzamura kandi ku muziki uzi neza ko urutwa n'uwo mwana lo mieux ni uko wakafasha amafaranga ugafata n'image na ya image nziza wa muntu ukamusigara mu mutwe kandi akagenda kuvuga neza kugira ngo nimba wafashe na makeya n'ejo uzayabona abe make meza kandi agaruka anafite n'isura nziza kandi yayanda agenda agaruka abantu benshi bajya bumva bavuga bati Meddy Saleh kuna kora clip ya Meddy Saleh umuntu yivuga nabi sindamubona mu rugero ntabwo muzi sindamuvusha franchement no bakorera ba Yusufa donc kuko afite iyo kalite afite ikintu kiazwiho akora ibintu birimo umurongo agakora donc abantu bose ntabwo nkubwiye ngo ube nkawe ba wowe ariko wowe mwiza cyo ushobora no kuba wowe ukamurusha ubwiza uri kubyumva ushobora kuba muri wowe icyiza kikurimo kikubye icyinshuro igihumbi alors test ikintu cyiza ufite kikurimo aba ari cyo usohora ishakemo umuhamagaro wawe impande aba ari cyo ukora maze ureba aho kikugeze kora umurimo wawe uko ugomba ariko ukore neza ukore mu mucyo ukore mu gaciro kazima gerageza ikintu cyiza kiri muri wowe aba ari cyo uzana imbere hanyuma urebe icyo kiri kukuzanira
Amen. Reka mve hano, ndi kuvuga amagambo menshi. Uri kuvuga amagambo menshi muvandi. Rero iyo yari inshuro ya kuza kuri YouTube kandi kamem nimba wemera ko naje amabizi. Izi bariya nta nzaba nyifata. Zira se wazivamo? Ziriya. Barazimpa nabo. Bazisike muri comments. Ooh. Ndazibara. Fako tabana niyo kunsenyera. Ari nziza ya yindi nkiye. Mushireho dutima in the comments nimba mushaka kumubona kenshi muri video kano kuri YouTube channel. Na ubundi nge urabizi mushaka kukubona uri gihe. Merci. Ureka nsezira abantu banjye rega wowe rega na iwacu turabagesera nyine abagesera nyine kuma n'abagesera bawe njyewe nduwihuye mu majyepfo mu share donc il faut que sezera nge ndasezera gusezera bigutwara igihe kirusa icyo waganiye tu antuka sinarusha igihe wowe wavuze murakoze cyane kuba mu muri iyi video twashaka kuzana ngo tuganire ibituza ku mutima ariko muri rusange turashaka kubashimira abantu bashyashya kubwo urukundo rwanyu turi kubona mudusigire ibitekerezo by'ibyo mushaka kubona in the comments amavideo mushaka dukora ibiganiro mushaka tuganiraho topics ingingo mushaka tuganiraho zabiza urukundo zabizo iz'ubuzima zabiza umuziki n'abafanano zaba uko mubyumva byose mubisige in the comments maze tuzagerageza kubahiriza ibyifuzo byanyu nimba tubishoboye mudusabe ibintu bishoboka kamana niba dusabe nko kuririmba wowe wabishobora kuririmba wowe dukunda umuziki kandi wabona no kuririmba bije kera kuko turi abantu bakunda gukora ikintu cyose cyadushimisha turagikora reka ndeke gutinda mu gusezera ndabakunda cyane turabakunda cyane be njye sindabakunda ariko nzabakunda wow oui il faut kuvuga ikintu uko kiri sindabona aba nabana banje hashize imyaka myinshi hashize imyaka igera muri 3 aba ari abana banje ndabagukunda ah uyu nguye ndaguhemba mukanya sewa ndaguhemba mukanya amafaranga pane ikindi kintu urabizi ko nta mafaranga ngira ndaguha ikindi kintu kirenze agaciro amafaranga murakoze cyane ubonaho ubutaha ntibagirwa gukanda be Subscribe! You can subscribe and what? And like and comment. And what? Share, of course. Science. Mana ari nyamana. Abantu babiri ariko babyaye batwebye. Iyi ni jisto. Ubu mana ari. Ariko iyi tarema abo bantu babiri tuba turiho. Bon, watangira. Ndabasuhuje, turabasuhuje abanyarwanda. Papa de Nigeria. Yaba, babe. Oui. Seriously? No, sorry. Seriously, babe? No. Seriously? No. Ah. Toi aussi, tu vas pas... Quoi? Je veux pas quoi te faire chier. Jesus, Jesus. Babe. Je me connais. Non. Je ne me connais. Oui, quoi, tu es venu, un téléphone, il fouille. Hein? Il y a une réaction vidéo. Yeah, il y a une réaction vidéo.